Ni gute kugona amajogo? Icyumba ntabwo ari icya nyuma. Yego, ahubwo yarambwiye ko agiye kuza hano kuko tegisi zamushyiranye, muhubukire ajye kugura izindi. Urengeje ndakwiyamye, nongere nkwiyamye, ziriya ndamushyira muri telefone yanjye ntazo nkeneye. Yakwiye imisazi ku mabyi we. Wowe ko wirirwa uzana abasore muri iriya nzu be gutikagura, iyi nzu ni iya so? Ni gute kugona amajogo? Icyumba ntabwo ari icya nyuma. Yego, kugitanga nta kibazo, ariko se kugitobagura kuriya, umusore uzakozana nawe azaba azanye iki? Gatari sogokuru wawe cyangwa so, izo muntu ufite n'iziki? Aha cyakoze na rumwe mu bakobwa barabakeye. Wowe se uriya wawe ko umuzana hano ukamutobagura, bivuze ko nta bandi agihereza? Wapisha uzabaza ngenda mwizere, uko nagisize niko ngisanga. Utaragera ibwamabeshywa byinshi koko. Ubwo ushatse kuvuga ngo? Wabaza nyine amarogi yo mu tubari niyo abizi. Ariko aho ngaho ndagomba ndi kubisobanukirwa. Njyewe ndabizi neza, hari ahantu tujya dukunda guhura kandi aba ari kumwe n'ibigabo bya hatari. Gute ubwo? Akantu kangana kuriya ntabwo aba ari kaje kureba, ahubwo afite ibindi aba agutezeho. Ubukeri bw'intica ntikize se nibwo yabakurikirana? Bivuze ngo hari ubwo umuha? Yego, ahubwo yarambwiye ko agiye kuza hano kuko tegisi zamushyiranye, muhubukire ajye kugura izindi. Yarahiye nyine. Toka gushyira amenyo wa nkozi y'ibibi.